mukeneye kumusuhuza. Those who are sitting down, don't you guys want to greet him? Ariko ngiye kubariza Pastor Christophe, ndi wamusuhuza. Ndi wamusuhuza mwebwe. Mbariza uwo wicaye ngo se wendi wamusuhuza. Abantu bahagurutse ngo basuhuze. The people have stood up to greet you. Basuhuze uko Imana guhishira ku mutima. I want you to greet them in the way that God has placed it on your heart. Hanyuma mbahaye avance y'igitaramo ciwe. Hallelujah. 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 Nabonye abantu benshi nzi munyemerere basi buri aho bere umuntu umwe mu izina ryanjye amubwira amagambo meza. Yes. Imana ibaho umugisha mwinshi. Yego. Twishimye cyane ko ikaze mwaduhaye kubera umwanya w'ijambo ry'Imana nago dutinda. Nishimiye cyane kubona Bishop Dr. Wilson duherukana kera mu myaka yashize, banza yari ataraba Bishop. Imana ishimwe rero ko yakwaguye mu murimo w'Imana. Bakomera Imana amashi cyane n'abandi benshi nagiye mbona. Hallelujah. Uri nyembabazi reka isi yose iririmbe rwa rukundo wadukunze. Reka isi yose iririmbe rwa rukundo wadukunze. Waritanze kubw'ibyaha byacu, ntabwo banzogira kuko ngufite mwami Yesu waratsinze. Reka isi yose, reka isi yose iririmbe rwa rukundo wadukunze. Reka isi yose, reka isi yose iririmbe rwa rukundo wadukunze. Hallelujah. Hallelujah. Reka isi yose, reka isi yose iririmbe rwa rukundo wadukunze. Reka amahanga yose, reka isi yose iririmbe rwa rukundo. Twabirimbana cyane ngo reka isi yose, reka isi yose iririmbe, iririmbe reka isi yose iririmbe, iririmbe rwa rukundo
wanyujuje indirimbo mu mutima z'amashyi sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye. Imana ibaha umugisha mwinshi.